Ubu turakinjiye sasa, kiswe Umunsi Mubi. Bimeze bite? Ni nyir'ifarashi. Hano hari uwitunganya, ni umujeni. Ni ba basore nyine baba barananiwe n'imirimo, babyuka boza akarenge, bahanagura agakweto. Alo? Alo? Eh, Chéri, bite? Ni byiza. Amakuru? Amakuru ni meza. Uri hehe? Eh, ndi mu rugo nyine, ubu ndabyutse. Nashaka kukubwira. 2:00 zuzuye ubu ngezeho mu rugo, baraba nabahari kandi n'abazamu barabaherekeje. Chéri amuha akarandevu. 2:00 zuzuye simbezeho n'umunota n'umwe. 2:00 mugereho, 2:00 zuzuye, niba ari iz'amanywa, niba ari iz'ijoro. Igice. Telefone irazima. Iminota 30 kugira ngo mbe mugezeho. Iminota 30 ukajya kureba chéri. Iwabo wa chéri ntabariyo. Niba abahungu batereta abana bo mu gipangu kandi bo nta kintu bagira, afata hari ibihumbi bye nka 2000, 2500 niyo mbashije kubona, ajyayo, ajya kureba chéri we iwana. Iwabo wa chéri ntabariyo, reka ntumike kanurire ifarashi. Ajyayo, ni siniya wafashemo ku ifarashi, nyakubahwa nyir'inote. Aka kiswe Umunsi Mubi. Uyu ajya kureba chéri we ewana. Niba abahungu byananiye nyine ariko bakunda abana bo mu gipangu, ajyayo ewana. Iwabo wa chéri ntabariyo, kanjye gutumika, ndamubeshya ko naziye ku ifarashi kandi do ari n'amaguru. Ubu nagera avuga ati nziye ku ifarashi no. Kiswe Umunsi Mubi, ajya kureba chéri we, kanumike. Sha, mu rugo hari irungu, niyo mpamvu uje kwicara ahangaha. Aka kazi majije kukamenyera, nabashije kukamenyera kabisa. Kumbe kwa chéri hari abazamu babiri, ukora ku manywa n'ukora nijoro, bari kwiganirira. Ni abazamu babiri bo kwa chéri. Ntagisinzira mu None aje kureba chéri we, ni mu gipangu. Dore abazamu bo kwa chéri. gitondo, mu kanya ku mugoroba ndankusimbuye. Sha, ese ubundi wowe ko waje kugakorera mu gikari? Shana, ndi hariya ku irembo, mbona urusaku rwaho ni danger nyine, mpita nizera ahangaha mu gikari. Urusaku rw'imodoka, abantu basakuza, mpita nizera ahangaha mu gikari nyine. Ubundi se abakire uretse gukira bakagira ngo baduhe no ku mafaranga twirireho, ubundi ageze ahangaha hari umuntu aza kwiba ku manywa? Hapi, ntawe. Ni ukujya gura. Buriya Imana ibadushyiriyemo imiyaga natwe tukibonera akazi, uba usanga ari ndaza gutera ahangaha ku manywa. Ariko imbeho y'ahangaha y'umugoroba wa mujene we, ese ubundi ndayikubwira we ntuyizi? Abazamu babiri. Ngiye kujya muri koma. Ubwo nyine nawe waje wigize umusitari, wambaye ububodi. Uba waje wigize nka siniya. Umusatsi wari uzi ko uzaba umuhanzi. Wakaraze umusatsi, wabonaga uri Bruce Melody sha. Inzozi ziba mbese inda. Melody duherukana yarakaraze umusatsi. Mu nzu z'abakire kweri. Wabyihoreye se sha, hari icyo itazadukorera? Ako kanya hari uwaje kureba chéri. Chéri yamubwiye ngo abazamu ntibahari, n'iwabo ntibahari. Kumbe abazamu bibereye mu gikari. Aje ku manywa yangu kandi chéri wenda yavugaga nijoro. Aje mu rugo abazamu bagihari, ntaho barajya. Babona igisambo baracyakira: vayo, jya ku ifarashi, vayo tugukomere n'abazamu. Kabisa umusirimu nkawe wambaye neza gutya ukaza kuba muri kino gitondo sama. Wongegera. Kabisa ibaze kweri, ntabwo ni ukwiba n'ubusirimu. Mbega Imana inkunda yanzanye ikanyicaza aha ngaha, urenze kuba nakoreye kuri mu ngubu agateleviziyo k'abandi n'ubu gateruye ukagenda wiyeka ukagura. Ariko ntukadiringe n'ibisambo. Igisambo aratanyura, tega, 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 tega mu ntoryi, tega. Ni abazamu babiri, barabanza baracyumva ibisambo ikosha. Ubona rwa hariya hirya kuri wa musozi. Urakizi se? Ruri rwa rwana rwo mu Gatsata, bararuzi. Ariko se bwumva gute uhagurutse uvuge? Vayo, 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 tugucure, vayo. Abazamu, abazamu, abazamu aratangira, bimeze bita technique ya nyuma. Chéri avayo, mwana chéri wanjye mwumva uriya muntu bakwita chéri wangera. Cyangwa atanyicira chéri wanjye. Uyu ni chéri wanjye. Umuhetse koko. Ibisubizo. Ukumwisha wazajya wajya ugenda umuhetse, uretse wumve. Cyangwa atanyicira Umukinga. Umugaju ajya umutwara umuhetse koko. Ibisubizo kandi igisambo gisanzwe kiba ahangaha. Iyi ni imbobo. Kuza kwiba ahangaha kikaba cyarutse gisimbuka igipangu. Uyu ni chéri wawe, ndekora nkwereke. Oya, uretse banze mvuga. Kumwereka uko inama zambarwa. Niko ubu se nkawe kuza aya masaha nanakubwiye 2:00 z'ijoro, icyo utumvishije? Ubu se nk'ubu ngubu ndabasobanurira iki? Umukobwa yamuze nijoro, iki cyumva ku manywa. Mu rugo bankweyeho uburenganzira bakabuhereza abazamu, bavuze ko nta muntu unzinjiza mu rugo n'abasabye uburenganzira. None se koko wamvuganiye koko, ubu ngubu se ko wampamagara ukambwira? Babwire bashyiremo imiyaga. Sindenzeho n'umunota n'umwe, nari bubwirwe n'iki katari mu gitondo wambwiye aha nimugoroba ko? Wamvuganiye ko. Njye rwose reka nkubwire, nta jambo ngifite ahangaha rwose, sinzi ikintu nabasobanurira, sinzi ukuntu twabigenza. Ntangije kudiringa. Mwasoje kudiringa, dukome ingegera. Abazamu ni babi, baratumika. Mvuganira, mvuganira. Okay, niba warangije kudiringa nawe va mu nzira nkwereke, urumva? Mutera umujugunye inyuma kino gipangu. Ugenda akatumurisha ubugoro, kadutumika akazi mwaduhaye ni gukubita ingegera nk'izi. Ku buryo atazongera no gutekereza ibara ry'igipangu cy'ahangaha. Ingegera icaho, ingegera icaho, ntabwo yamize akamoteri. Ewana, nzongere gutereta mu gipangu. N'ubundi biragaragara ko nabyukanye umwaka uyu munsi. Iby'uyu munsi, ku muhanda hari uruzingo rwicaye, ni ku muhanda igipeti. Aha sinavuze ko uri igisambo bakamakanya, noneho tuvuge ko uri gukoresha siporo ibiri muri iyi karitsiye, niyo gisambo nemera, kuko uri igisambo karundura. Nanone se nkubere? Igisambo karundura. Hano hari igipeti cyatangiye kumubwiza ukuri, ni muri karitsiye, ageze iwabo ataha. Ubundi ni wowe gisambo cy'igisirimu, nawe ujya ubibona. Umva wa. Uretse wumve, igisambo karundura. Gukoresha siporo ibiri muri iyi karitsiye, niyo gisambo nemera, kuko uri igisambo karundura. Nanone uri kibobo. Ni wowe gisambo cy'igisirimu, nawe ujya ubibona. Umva warwana, nkubwire, n'undi munsi ntuzongere kumenyera. Nkumenyera ute ko umuntu avuga ukuri akakuzira? Kazi ruzirizwa kugenda mu muhanda wambaye ubusa. Warwana, ufite urutwe rumeze nk'uruhaza cyangwa iforomo ibaje nabi, naza nkakuringaniza. Uzabanze uringanize ubwonko bwawe, bwibwire ko kwiba ari ikintu kibi. Urabona ibintu bagukoreye, wagira ngo ni akagurube. Iki cyana nagikubise kugira ngo nyemeze cyumve ko kumenyera abantu Iki cyana gikubise cyazamenyera n'abandi bantu, kikamenyera na siniya, kanyigisha isomo. bitemewe. Ntaba nkoze amakosa, cyazamenyera n'abandi bantu. Cyazamenyera na siniya. Icyana baragitera. Yewe, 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 dore umwana ijigo barabinyeganyeje, ijigo, umugeri w'ijigo, ijigo, ijigo, uruzingo baradepoza, hari undi woje. Bimeze bite? Hari uwabyivanzemo. Ubundi ni muvandimwe wareba. Umukingo. Petit frère cyangwa nkamunosha, none wese no kumunosha. Sindananusha kuri petit frère, noneho uramudunda wanyegera we. Naho ubundi njyewe ninjye muntu ugiye kudunda nkakuvuna, ku buryo no kwa muganga bazabura aho bateranyiriza amagufa. Kanze wivune bibayobere no kwa muganga. Yatangiye gica, wagira ngo kiri ku ifarashi we, kirukanka nkayo, gifite umuvuduko, banza ari n'igisambo koko. Gicaho nari mpfuye, mbega umunsi mubi. Sinzongera gutereta mu gipangu, batera umwaku. Ntabwo bongera gutereta mu gipangu. Mbega mbega. Hari abari gukaraga ifiriti hano, bibereye muri siporo. Reba, buriya ujya umuntu ajya muri siporo kuko nyine aba arimo akaraga ifiriti n'isukari abigabanya. Bite byawe? Bite sha? Uri kujya usa gutya mu muhanda? Gusa nk'imbobo ni wowe kibaba tujya twumva yatashye. Akazi ukora gatuma utaha usa gutya? Ukora akahe kazi gatuma utaha usa gutyo sha? Ubwo noneho ni njyewe nakubaje ngo ukora akahe kazi gatuma utaha usa gutya? Uri umuyede? Uri umuyede? Hoya. Umufundi? Uri umufundi? Ucukura tuwarete? Ucukura tuwarete sha? Ni weho nuza, ni we terezoro? Uri umukanishi? None se n'icyo ukora gituma utaha usa gutya? None se nyine njyewe ko nari nitahiye, nari nitahiye. Ubwo bivuze ko utazi akazi ukora bituma utaha usa gutya? Ubwo nturi igisambo ukaba watinya kubivuga? Akarakaraka, ntabwo njye ndi igisambo. None ukora akahe kazi? Akazi nkora. Kora iki sha? Akazi nkora nyine, njye nditahiye. Ibyo se nibyo nkubajije? Ok, mereza indangamuntu yawe. Zana ibyangombwa. Ufite wenda yakunyiza. Ndayifite, wenda yakunyiza. Ndapfuye, ndapfuye. Iyo utangiye kureba nk'urujanga rwapfumuye ishashi, uri mu biki? Meza indangamuntu. Kureba nk'indagara sha. Ayiwe. Urisambaza. Kode. Ikote se niryo? Ikoti. Neza indangamuntu niyo nagusa. Zana irangamuntu, ntabwo twatse ikoti. Nayisize mu ikoti. Bano bantu baravuga nk'aho ari abafande, uretse ntabwo wumva ukuntu bavuga: zana irangamuntu, ntabwo twatse ikoti. Nayiba. Wa muginga we. Urayimbariza iki si iyanjye? Ubundi se si iyanjye, urayimbariza ikirangamuntu ko ari iyanjye? Uri kubariza iki? Ubundi njyewe uzi icyo nshinzwe? Ntabwo nzi icyo. Uranzi sha? Gusa nuko nyine mbona wambaye imyenda ya siporo, uri muri siporo, wenda ugura umukangurambaga wa siporo. Nta soni. Namubonyemo coach wa Rayon Sport, nyine ndabona uri coach. Kado. Peti, gira hino sha, zana hano. Soma neza umbwire ikintu cyanditse aha ngaha. Banza usome neza. Urabona mfite n'abapagasi bantwaza ikarito, urabona ndi igikisha. Polisi. Afande, polisi akinnye na afande. Umupolisi kuko. Afande. Umunsi nahuye nabyo kuko. None se afande, simukadi yawe nikubaruye, ukeneye indangamuntu yanjye ngo uyibaruze? Ihene nirukanka imite nyizana rwose, urahita uyibaruza rwose, sibyo? Ninde ukubwiye ko nyine simukadi ibaruwe ku ndangamuntu yawe? Icyo nkeneye ni indangamuntu yawe. Afande, ni ukuri nubwo wagira uti ukansaba ngo ngutize indangamuntu yanjye, ntayo naguha pe, kuko sinjya nkora n'ikosa n'isegonda na rimwe ryo kuyibagirwa mu rugo, usibye ko nyine ubu nayisize mu ikori. Ubwo se urumva utayibagiwe? Afande, rwose ntabwo ari ukuyibagirwa, ni ibibazo nyine nahuye nabyo. OK, icara hariya. Icara hasi. Navuze ngo icara hariya. Icara hasi. Ntabwo wumva cyangwa ntabwo mva Ikinyarwanda, bivuge mu Cyongereza. Navuze ngo sit there. Sit there. Indimi zose ndazumva, kuba unabisubiyemo kabiri birumvikana ko bigufite Afande, ndabumva rwose, turanabubaha, mufite n'amaranka, mwakoze n'ikosi. akamaro, ariko rwose ntabwo nahicara. Afande, ariko kuko njye karitsiye nza ari njye kibobo, sinakicara, ndanze. Nahuye nabyo uyu munsi birarenze. OK, ubwo niba uri umugabo ukaba wumva uri hejuru y'amategeko, ngaho genda. Tera inama. Afande, murakoze. Murakoze, ndagiye garuka. Eh, karinje. Afande. Ubwo ndi. Umujeni se nta kindi kintu tumukorera, cyangwa kariya kantu tumukubise karahagije? Afande, akantu nk'akarambo tumuteye karabaye, cyangwa tumwivune, tumutamike. Reka reka, aransuzugura ngo ashaka kumbariza simukadi ku ndangamuntu ye. Wasuzuguye afande. Ahubwo ni mumukosore. Mumukosore sha. Mumukosore. Afande, dukora iki? Tumwipase? Uretse wumve, hano hari umufande w'umwana. Afande, dukora iki? Ahubwo ni mumukosore. Ngo tumukore iki? Mumukosore. Mumwivune. Kigeli yayogoje amahanga bakamwita Rwabuguru, ubu noneho Uretse wumve ibintu Kigeli yakoze. Kigeli yanditse amateka. Umva ko Rwabugiri yayogoje amahanga bakamwita Ni Rwabugiri. Uretse wumve ibintu Rwabugiri yakoze. Umva ko Rwabugiri yayogoje amahanga bakamwita Rwabuguru, ubu noneho nawe ushaka izina unyita, kuko ngiye kugukubita mpaka uhindutse umwana muto. Eh! Bimeze bite? Bimeze bite? Yapfuye. Eh! Ngaho rekera. Imbabazi, imbabazi. Ubitewe birahagije afande, bazi se nataha. Sindanyurwa. Wakongere kiswe umunsi mubi, ntuzacike igice cya kabiri cy'umwaku uyu mugabo.